akiri ikiremwa muntu waremye mu ishusho ryawe. Data ndagukunda, akira ibyo wampaye byose. Data impenyere rono mubiri byanjye, ndabikweguriye. Data ndagukunda, Data ndagukunda, Data ndagukunda, akira byose wampaye, akira byose wampaye. Data ndagukunda, Data ndagukunda, nubaha Yesu wancunguye, ndamukunda, ndamukunda. Nubaha umubyeyi wawe, nyina wa jambo. Data ndagukunda, Data ndakwihaye, Data ndakwizera. Data ndakwiyeguriye, ndakwiyeguriye wese. Yesu uko ushaka, Yesu uko ushaka. Ndabona umuriro kurwaniramo n'amashitani, ndabona umuriro uri kurwaniramo n'amashitani. Hari n'abantu bakwigometseho. Cyari byo mbanjije kumwereka
uko ndi kose data ndakwiye kuriye data ngenza uko ushaka data ntuma ushaka ndabona abantu benshi bafunze amatwi ndabona indabo nyinshi z'amoko atandukanye uriya muntu ni nde? ni Yeremiya. Yeremiya tuzi muri Bibiliya. Rero kwitura hasi tubarire data bana banjye ubwoko bwa muntu kiremwa muntu naremye gikomeje kunyigomekaho gikomeje kumbabaza gikomeje kuntera umugongo gikomeje kunkoza isoni gikomeje gukora ibidakorwa dore hari nabo nari naratoye banteye umugongo bana banjye njye uhoraho Imana yanyu kumwe n'umwana wanjye Yesu Kristo ndimanukiye kuri iyi saha kugira ngo nganire namwe ariko mbabajwe n'abo naremye bakomeje kuntera umugongo
mbabajwe n'abo umwana wanjye yacunguye, bakomeje kujya kure yanjye. Mbabajwe n'abo nashyizemo umwuka wanjye mutagatifu, ariko bakaba bakomeje kuntera umugongo. Dore mufite ubukorikori bwinshi, ibyo byose murabikorera kugamburuza umugambi wanjye mbafiteho. Byose murabikorera kugira ngo umugambi wanjye utusura kuri mwe, ariko ababikora muribesha. Nta kizatuma icyo narahiye ntagisohoza, nta kizatuma icyo navuze ntagisohoza. Bana banjye, dore urugamba rurakomeye. Dore urugamba rurakomeye. Dore urugamba rurakomeye. Bana banjye, dore benshi bari mu mashyamba atandukanye, bashaka gusubiza amaso inyuma ngo bibuke aho nabakuye, ngo bibuke ko nabaremye, ngo bibuke ko n'uwo mwuka bahumeka ari jye uba yubateje, ko igihe cyose ndishakiye naza nkawisubiza. Bana banjye, dore ibikomeye biraje kuri roho za bamwe zangiye kure. Bana banjye, dore hari inyandiko nyinshi ziri gucurwa kuri iyi si, zigambiriye gusenya kiliziya burundu. Bana banjye, ibyo ntabwo bizashoboka. Ibyo ntabwo bazabigeraho ababikora. Kandi dore harimo n'abihishe bari muri kiliziya y'umwana wanjye, bari muri kiliziya yanjye. Bana banjye, dore hari amacapiro menshi ari gukorwa, ayandi yaratangiye mu buryo bw'ibanga, nyamara ababikora baribwira ko ibyo byose ntabibona, ariko ndabibona. Ikigambiriwe kuri abo bakora ibyo ni ugutsibanganya ifunguro nabahaye nkirema ikiremwamuntu. Ni ugutsibanganya icyo mwita igitabo cy'umukristo. Bana banjye, ibyo byose birakorwa, ariko naratsinze kandi ndi ku ngoma.
ntawe uzanyambura icyo nafashe. Ni jye waremye umuntu, ntabwo ari mwe mwiremye. Dore hari impfu nyinshi zigiye kubaho, mwarabibwiwe nongeye kubisubiramo. Hari impfu nyinshi zigiye kubaho mu bantu batandukanye, ku bakomeye n'aboroheje, ku bakomeye n'aboroheje, ku bakomeye n'aboroheje. Bana banjye, natangiye gushira byose ku murongo, kuko narimanukiye. Hari byinshi ndi gukora mu ibanga n'abo dufatanyije umurimo wo gukiza muntu. Bana banjye, bana banjye, dore imihanda iruzuye. Abashaka gusenya cyangwa abagambiriye gusenya bari kurara bagenda, kuko babona ko igihe cyabashiranye. Hari ababonye urumuri ariko bakaba bari kurwihunza. Ijoro barihinduye amanywa, bari gucuranwa nijoro, bavuga ngo ribabanye ritoya. Dore imihanda iruzuye. Bana banjye, dore abitwa abanyapolitike b'iyi minsi bari gukora amahano menshi kandi atandukanye ku kiremwa muntu. Barigwizaho imitungo y'abaciye bugufi, imitungo ya kiliziya barayimaze. Ntibashaka ko kiliziya yanjye yigenga, ahubwo barayiseseye. None dore bageze ku ndunduro. Ibyo byose bakora bacurisha intwaro za kirimbuzi kugira ngo bazifashishe barimbura kiremwa muntu naremye. Dore abami b'isi bari guteza amahano atandukanye ku isi, bari guteza inzara zitandukanye ku isi, nyamara bo bigwijeho imitungo, kuko byose biri mu biganza byabo. Nyamara dore igihe kirageze ngo nze ntabare abo naremye, ngo nze ntabare aho mwana wanjye yacunguye. Bana banjye,
bana banjye, muvuge isengesho ryo guhongerera, muvuge isengesho ryo guhongerera, bateze amatwi. Murebere mu gatabo ka Bikira Mariya w'amayobera, abatagafite mutege amatwi, abagafite muvuge iryo sengesho ryo guhongerera. Mufashe umwana wanjye uri guhongerera bikomeye kuri iyi saha, bateze amatwi. Yesu tuhinema tukuyoboke twese, umunsi w'imanza tube turabawe, umunsi uzatoranya abantu uzatubabare, hazaza umuriro utinyisha bose, ababi n'abeza, umunsi uzatoranya abantu uzatubabare, Yesu azavuga ati muze ntoreza data. Nyagasani Yesu, Umwami w'abami bose, Nyagasani Yesu, Umwami nyir'ububasha, Nyagasani Yesu, Mugenga wa byose, Nyagasani Yesu, akira imitima yacu, akira imitima y'abatuye ku isi bose, akira imitima y'Abanyarwanda, akira imitima y'abayobozi ba Kiliziya bose, akira imitima y'abasasaridoti, akira imitima y'abikoreye Imana, akira imitima y'ababyeyi babure Yesu, Nyagasani Yesu, akira u Rwanda wakunze ukaruzamo, ukaba urwicayemo, akira Kiliziya y'u Rwanda, akira Kiliziya y'u Rwanda ukure mu mwijima, imike urumuri, akira Kiliziya y'u Rwanda ukure mu mwijima, urumuri rwawe ari rwo rusagamba, akira Kiliziya y'u Rwanda ukure mu mwijima, maze urumuri rwawe ari rwo rusagamba muri yo. Nyagasani Yesu,
akira ituro ryanjye ry'uyu munsi, akira igitambo ngutuye kuri uyu munsi, girira abanyabyaha b'isi yose, girira abasasaridoti bagiye kure yawe, girira abihaye Imana bagiye kure yawe, girira abakristu bagiye kure yawe, girira abanyamadini batandukanye bagiye kure yawe Yesu. Gasani Yesu, akiri wongerera ry'aya masaha, maze ucurure data. Akiri wongerera ry'aya masaha, maze wigarure imitima myinshi y'abagiye kure y'Imana. Nyagasani Yesu, Nyagasani Yesu, Nyagasani Yesu nshuti yanjye, Nyagasani Yesu, Nyagasani Yesu umuyobozi wanjye, Nyagasani Yesu rumuri rw'amahanga yose, Nyagasani Yesu niyeguriye wese, ngira witange umusaraba, maze ucurure data kuri aya masaha, ababarire ikiremwamuntu, ababarire abagiye kure ye, ababarire abari mu kaga babitewe n'ibyaha bitandukanye, ababarire abari mu nzu y'imbohe bafite umutima wo kwicuza. Gasani Yesu, uri umwami wacu, uri umwami, uri umwami, uri umwami. Girira igitambo cyawe gitagatifu n'urupfu rwawe rwasahuye isi yose n'abayituye. Girire intimba wagiriye ku isi, ugirire ibambwa ryawe ku musaraba, ugirire ibirenge byawe byajombwemo imisumari, ugirire ibiganza byawe bajombyemo imisumari, ugirire urubavu rwawe batikuye icumu abanzi bawe, ugirire uruhanga rwawe batamirije ikizingo cy'amahwa, maze amahwa akakujomba amaraso akanega. Girira ayo maraso yamenetse atagira akagero Kristo Yesu, girire inkoni wakubiswe zitagira akagero Yesu, Yesu, Nyagasani Yesu. Nyagasani Yesu umutware wa Kiliziya, ongera wiheshe icyubahiro kuri iyi saha, wongere wiheshe ikuzo, wakire iri turo ryanjye nguhereje ku iyi saha, maze ubwire data acururuke, yongere yihanganire abo wacunguye, atwongerere iminsi yo guhinduka. Nyagasani Yesu, mbabarira n'abo bakwishushanyaho kandi imitima yabo iri kure. Nyagasani Yesu, mbabarira n'abo bafite uburyarya mu mitima yabo, bakagaragaza ko bagukunda kandi umutima wabo wuzuye uburyarya, wuzuye ishyari, wuzuye inzangano n'intonganya, wuzuye urukundo ruke. Nyagasani Yesu, babarira n'aba bavuga ko bagukunda kandi ari ku karimi gusa Yesu. Nyagasani Yesu, babarira n'aba bavuga ko bakwemera kandi ari ku magambo gusa Yesu. Nyagasani Yesu, babarira n'aba bavuga ko bakuri inyuma kandi bakubeshya Yesu. Tanga ingabire yo guhinduka bishitse Yesu. Nyagasani Yesu, babarira n'aba bagirirana ishyari, bagirirana ishyari. Nyagasani Yesu, ongera wibuke ko wacunguye muntu, ongera wibuke ko wabambwe,
ugirira ikiremwa muntu gituye ku isi. Nyagasani Yezu, ngira wibuke ko waje munsi ukaba ukora ugushaka kwa Data yera koherejemo, amanywa n'ijoro uharanira kurangiza icyo wari waratumwe ku isi. Nyagasani Yezu, babarira nawe bafite umutima uri gutondaho urume cyangwa urubura. Yezu, tanga ingabire yo guhinduka mu bawe. Yezu, Yezu, Yezu Nyagasani, Yezu, Yezu. Umuntu yaba yararuhiye iki atabonye uruhanga rwawe? Umuntu yaba yarakoreye iki atabonye uruhanga rwawe? Yezu, Nyagasani Yezu, babarira n'aba bakora kandi bishushanya. Nyagasani, bakora ari bo bakorera, batishushanya ku bantu atari abantu babatumye. Nyagasani Yezu, Nyagasani Yezu, Nyagasani Yezu, Nyagasani Yezu, Nyagasani Yezu, Nyagasani Yezu, Nyagasani Yezu. Iyi mitima iri kure yawe yitabare, uyikize Yezu, uyikize Yezu, uyikize Yezu. Ababarira kandi imitima yabo iri kure yawe. Yezu, Yezu, injira mu mitima yabo maze uyikize. Yezu, injira mu mitima yabo isobetse amaganya maze uyikize. Injira mu mitima yabo yatonze urume maze uyikize. Nyagasani Yezu, witererana abawe. Nyagasani Yezu, abawe wikwemera ko basigara mu butayu, ubutayu bw'icyaha. Yezu, Uhoraho, hari amahoro yawe. Uhoraho, ari ibyishimo byawe. Komeza inzira watangiye, wicika intege, wahisemo neza. Gasani muri kumwe, ubuzima bwanjye bwose nziringira Imana. Imbona ngiye gutsindwa nzamuza Imana. Ubuvunnyi niyitanga imbaraga, ngo namenye ko inkunda nzajya nyihungiraho niyo mukiro. Uhoraho, hari amahoro yawe. Muvuga amagambo menshi ariko iry'ingenzi rikaba rimwe. Iyo muvuze amagambo menshi mugwa mu mitego myinshi, kandi ntimumenya icy'ingenzi, ntimumenya iry'ingenzi, ahubwo muravuga mukibagirwa icy'ingenzi. Muravuga mukibagirwa iry'ingenzi, muravuga mukibagirwa icy'ingenzi. Bana tubindimwe abatwonyeye hamwe. Ndi kubabara cyane.
Bana banjye, nimukomeze inzira mwatangiye mudacika intege. Nimukomeze inzira mwatangiye, imitima yanyu itangiye kure. Nimukomeze inzira mwatangiye mutadandabirana. Nubwo muvuga amagambo menshi, iry'ingenzi rikaba rimwe, ntimunamenye icy'ingenzi. Bana banjye, urugendo ni rurerure ku isi rw'umwana w'umuntu, ariko nubwo aba ari rurerure ntabwo aba amenya ngo ese yaza nsanga ryari. Niyo mpamvu iteka duhora tubabwira guhora mwiteguye kandi muri maso. Bana banjye, mbifurije isabukuru nziza, mbifurije umunsi mwiza, mukomeze mugubwe neza. Nshimiye abifurije umwana wanjye umunsi mwiza. Bana banjye, nimuharanire kubaho mwunze ubumwe, kuko ari cyo kimenyetso cy'urukundo muzaba mufitanye. Ariko nimutunga ubumwe, urukundo rwanyu ruzaba ruke. Bana banjye, muzirikane ibyo mwaronse byose kuri uyu munsi kandi mubisigasire. Uyu munsi ntabwo ntindana namwe, ntabwo ntindana namwe, ntabwo ntindana namwe. Bana banjye, mukomeze musabire isi yose kuko igeze kure, kugira ngo dukize benshi, kuko hari benshi basubiye inyuma, abandi badutera umugongo. Bana banjye, nimukomere kandi mukomere ku isengesho, ntimugasubire inyuma. Bana banjye, ni njyewe ubamenyera byose, nkabarebera byose. Niyo mpamvu mbasaba kwitonda cyane muri ibi bihe. Bana banjye, nimuzirikane abahanuzi babanjirije abo dukoresha muri ibi bihe, abo nagiye ntuma bakantumikira by'ukuri, bagiye bahura n'ingorane zitandukanye, ibigeragezo bitandukanye, ariko abo ngabo bakoze icyo nabasabaga mu kuri, bageze indunduro nziza. Rero abana banjye bagomba guhura n'ibigeragezo bitandukanye, yewe bakageragezwa n'abo twabashyize iruhande, bakavugwa nabi n'abo twabashyize iruhande.
kuko hari igihe umara kumenyera umuntu ukamubona nk'ibisanzwe, ari nayo mpamvu hari igihe ugira gutya ugakora iki. Bana banjye, abo nasize amavuta y'ubutore ndabazi, bari mu mubare w'intama umwana wanjye aragiye, kandi bari mu bacunguwe, bari mu bo niyegereje, bari mu bo nahaye ubutoni. Bana banjye, muharanire kubaho mu kuri mutaryarya. Muharanire kubaho mu kuri mutaryarya kandi mutabeshanya, kuko icyo nicyo kizatuma mwubaka. Bana banjye, ntugasuzugurane bamwe ku bandi. Agasuzuguro karababaza. Iyo munsuzuguye uwo mbatumaho birambabaza, kandi koko birambabaza. Iyo mubateye amabuye birambabaza, kandi rimwe na rimwe hari igihe muba mubarenganya. Bana banjye, muritonde, muritonde, muritonde. Musabire bariya bana banjye bagushijwe n'abo twagiye tubashira ku ruhande, bakagira intege nke, bakagushwa n'abo tubasize ku ruhande. Nimubasabire, nimubasabire kuko bagiye bahura n'ibishuko bitandukanye, hanyuma intege nke zirabaganza, ariko hagowe uwagushije undi mu cyaha. Waragowe. Uzagutumikira Kristo mu mahanga yose bazakumenya, uzavuga ibyiza byose wakoze, imitima yose izakuyoboka. Mushumba mwiza tuzagutumikira. Mbwira. Ndamubona aho ari, ariko bigonze ntabyishimo afite. Nyirabyumvise. Ukuntu uramutse nishimye. Ndajya mbyubahiriza. Narakoze kumunumaho. Bana banjye, hari abana benshi bahuje amabanga, hari abo muzi n'abo mutazi hirya no hino ku isi. Igihe kirageze ngo nze mbahurize hamwe. Abo bankomeyeho bakaba bari mu bigeragezo bitandukanye, abo bakomeye ku byacu bakaba bari mu bitotezo bitandukanye. Ndaje bahuze, maze mbubakireho umuryango
mutagatifu. Bana banjye, ntimugacogore ku butumwa mwaragijwe n'uwabahanze, ahubwo nimube intwari, mube intwari ku rugamba. Bana banjye, murakoze. Murakoze. Bana banjye, hahirwa untega amatwi kandi akamenya gukora icyo mwifuzaho. Hahirwa utiziba umutima ngo azibe n'amatwi. Bana banjye, ntimugacirane imanza. Ese muzi kubonekerwa icyo ari cyo? Bana banjye, tubigenera abo dushaka igihe dushakiye nuko tubishaka. Niyo mpamvu abo tubiha mugomba kubasabira, mudatumye bagira ibibagusha cyangwa ngo mubigiremo uruhare. Kuko abana banjye benshi umubyeyi w'Imana yagiye yiyereka, cyangwa umwana wanjye Yezu Kristo yagiye yiyereka, benshi bagiye bagushwa n'abo tubatumaho. Kuko benshi babaga bafite intege nke. Niyo mpamvu nsabye kujya mubasabira, aho kugira ngo mugire uruhare rwo gutuma bava mu murongo. Icyo ni ikintu kimbabaza kandi ni icyaha imbere yanjye. Kuko ingabire tuyiha uwo dushaka, kandi tugira ngo yubake umuryango, yubake kiliziya. Mu gihe rero mutayisigasiye, ahubwo bikaviramo impamvu yo gutuma uwo tuyihaye agwa, tuzabibaza ababikorerwa, tuzayibaza abo bose babikora. Bana banjye, niyo mpamvu bake cyane bakomera ku byacu, bagira ugutotezwa gukomeye cyangwa gukabije kubera ikibarimo, kubera kwitaza ibyo byose byagamburuza ubutumwa tubanyuzaho. Bana banjye, nimusenge aho guca imanza. Nimufashanye bamwe ku bandi, kandi mwitwararike muri byose.
Ntugasuzugurane bamwe ku bandi. Uba ufite agasuzuguro gakabije mu mutima wawe, ndagusabye ugarukire hafi, kuko shitani ikururiraho ukagira ibitero byinshi bikomotse kuri icyo cyabasa umutima wawe. Bana banjye, nimugirire inyota y'ingoma y'Imana, maze muze kuvoma ku isoko. Bana banjye, bana banjye, bana banjye, hari n'abo dutuma bakabigira ibyabo nuko bakagwa. Iyo twagutumye ukabigira ibyawe, icyo gihe uba warangije kuva mu murongo. Iyo twagutumye ugashyiramo ibyawe, icyo gihe uba wavuye mu murongo. Bana banjye, ibyo byose ndaje mbishyira ahabona. Tugutuye dawe ibyiza dutunze, tukweguriye ibyo waduhunze. Tugutuye dawe ibyiza dutunze, tukweguriye ibyo waduhunze. Tugutuye dawe ibyiza dutunze, tukweguriye ibyo waduhunze. Zasingiza Imana iteka ryose, naho ndi hose, abatakuzi bahe kukumenya. Ingoma yawe isakare hose. Nzasingiza Imana iteka ryose, naho ndi hose, biremwa byose Imana yahanze, nimuyikuze muyihakubwiza. Nzasingiza
naho ndi hose. Bamarayika b'Imana batagatifu mudusabire. Mwese batagatifu n'abatagatifukazi muri mu ijuru mudusabire. Rubyiruko rw'iyi si, egukira Imana, ibohereze mu murima wayo. Dore imirima yeze ni myinshi, ariko abakozi ni bake. Nzasingiza Imana iteka ryose, naho ndi hose. Nyagasani Yezu, tugusabye vokasiyo nzima, imihamagaro mizima zitagira ibihuhwa. Tugusabye imihamagaro mizima mu rubyiruko rw'isi yose, mu rubyiruko rw'Abanyarwanda, imihamagaro itagira ibihuhwa, kugira ngo bagende mu murima wawe, bakore, bagukorere, bagukorere, bagukorere. Nyagasani Yezu, ababyeyi b'iki gihe kurera abana babo mu mucyo, kandi babibemo icyo babura, icyo babura, icyo babura. Nyagasani Yezu, tora benshi kugira ngo begukire ingoma yawe, maze babe bahamya b'inkuru nziza mu mahanga yose y'isi. Nyagasani Yezu, Nyagasani Yezu, Nyagasani Yezu, bari wowe witorera abajya mu murima wawe, bari wowe wihamagarira abajya mu murima wawe, maze koko bakore igikwiye mu murima wawe. Nyagasani Yezu, dore imirima yeze ni myinshi, ariko abakozi ni bake. Yezu, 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 duhe vokasiyo, duhe imihamagaro itagira ivuba. Nyagasani, wihamagarire benshi bakuyoboke, wihamagarire benshi bakwire hirya no hino mu mirima yawe, bagukorere. Yezu, Nyagasani Yezu, Nyagasani Yezu, ngutuye urubyiruko rw'isi yose, kugira ngo ugende urushiremo ikibatsi cy'urukundo rwawe, maze bakwitabe karame. Abahungu n'abakobwa bawe Yezu, ugende ubasange, bashiremo ikibatsi cy'urukundo, maze ubohereze mu mirima yawe, bagende bagukorere. Urakoze Yezu. Abana banjye mwese, bahaye umugisha kuri uyu munsi. Nabatumyeho umubyeyi mu gitondo cya kare, yababwiye byinshi kandi bikomeye. Icyo mbasaba ni ukugirira inyota y'ingoma y'Imana, ariyo ngoma y'ijuru. Ni ukugirira inyota ijambo ryanjye, mukaza ku isoko kenshi, kugira ngo mutaruhama. Bana banjye, mbahaye umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Bana banjye, ndabakunda
ndabakunda ndabakunda ndabakunda ndabakunda ndabakunda ndabakunda bana banjye musigara amahoro niba uhoraho ari amahoro yawe